Muraho neza. Tubanje kwihanganisha inshuti n'abavandimwe mudukurikira kuri kamera za Jimmy 250. Nk'ibisanzwe uyu munsi tugarutse dufite inkuru y'incamugongo, ariko nubwo ari inkuru y'incamugongo turagira ngo twihanganishe abanyarwanda muri rusange babashije kuba bahuye n'ikibazo nk'iki mureba cyabashije kubera mu gakiriro ka Gisozi, ubwo habaye inkongi y'umuriro itarabasha kumenyekana neza. Kugeza uyu mwanya na n'isaha ntiharamenyekana neza icyaba cyateje iyi nkongi y'umuriro, ariko bamwe mu bari bahari baravuga yuko ishobora kuba iyi nkongi y'umuriro yatewe n'umuntu wari urimo gusudira agashirira kagasimbuka kakagwa mu ibarizo, hanyuma bikaza kwaka bigakongeza imitungo yose mureba yabashije kwangirika. Twihanganishe rero abacuruzi bacururiza hano mu gakinjiro ka Gisozi, tubihanganisha rwose tubabwira ngo mwihangane. Turabihanganisha nka Jimmy 250 ndetse tubabwira ngo mukomere. Ubwo habashije kuboneka amahirwe yuko nta bantu baguye muri inkongi y'umuriro, nabyo twavuga yuko twabishimira Imana, nubwo atari inkuru inejeje ku mpamvu z'uko hari imitungo ya benshi yabashije kwangirikiramo. Rero turashimira leta y'u Rwanda yabashije guhita ikora rwose uko ishoboye kose mu kanya gato nk'ako guhumbya, ikahagera ikabasha gutabara kugira ngo imitungo ya benshi nubwo yabashe kwangirika ariko nibura habashe kugira ibirokoka. Turashimira rero leta y'u Rwanda itureberera buri munsi buri saha uko bukeye nuko bwije. Ngira ngo nkuko muri kubireba haracyari kizimyamoto zigera kuri 3 baracyari kuzimya, abapolisi ndetse n'abashinzwe gutabara bari kugenda bagaragaza ngo hariya ni kwande kugira ngo ahari byarokotse ibyabashe kuba bizima babashe kubirokora babikuremo, bize kubasha gushikirizwa ba nyirabyo. Rero reka tubabwire yuko ari Jimmy 250 TV twemeye ko tuzajya tubagerera ahantu henshi hagiye hatandukanye kugira ngo tubahereze amakuru yose ashoboka, yaba ari amakuru meza ndetse yaba ari n'amakuru y'incamugongo, kuko burya baravuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Ndetse bajya bavuga yuko utaribwa atamenya kurinda, utarahura n'ikibazo nk'impanuka nk'iki ngiki ntago ashobora kumenya ko impanuka zibaho. Rero twihanganisha abanyarwanda bose muri rusange bahuye n'iki cyago, bahuye n'iki kibazo, bahuye n'ibi bigeragezo, ubwo benshi bakirimo kwibaza ngo ese byatewe n'iki, byabonerwa igisubizo gute. Turabihanganishije ndetse nawe ukurikiranye Jimmy 250 TV, nukuri turabingingira kuba maso ndetse no guca imihanda aho mukorera kugira ngo mu gihe habaye icyago gitunguranye mujye mubasha gutabarwa kandi imitungo yanyu ibashe kurengerwa mu gihe bibaye ngombwa ko hari ibasha kurengerwa. Twagiye tugerageza kuzuminga rero kugira ngo tubereke yuko ingabo z'u Rwanda zihari, zahabaye, zibaye maso, zagerageje kurinda ubishoboka byose hirya no hino mu mpande zihagose zihazengurutse kugira ngo hatabasha kugira abajura bivanga muri uko kwibwa muri iyo nkongi y'umuriro yabaye, kuko hari benshi bihita binjira mu muvundo nk'uwo nguwo bakajya kwambura iby'abandi, bakajya gutwara imitungo y'abandi cyangwa se kunyereza iby'abandi bishingikirije ibyago byabaye kuri bagenzi babo. Ariko nagira ngo mbabwize ukuri yuko leta y'u Rwanda yahatubereye, polisi y'u Rwanda yahatubereye, turayishimira cyane. Bagiye bakomeza kutuba hafi, bagiye bakomeza kudufasha mu byago ndetse no mu makuba, nk'uko natwe nk'abaturage twiyemeje kwifatikanya nabo mu byiza ndetse no mu bibi nka leta yacu y'u Rwanda. Ngira ngo rero niyo mpamvu mubona yuko bitabiriye kugira ngo babashe gutabara ibya bene wacu byahuye n'ibibazo bigiye bitandukanye. Wowe rero udukurikiye ihutire gushishikariza bagenzi bawe ko ahantu hose bacururiza bagomba kumekinga sure yuko hari imihanda, hari amazi hafi rwose cyane, ku buryo mu gihe bibaye ngombwa watabara mu gihe kizimyamwoto yaba itarabasha kukugeraho ukaba wabasha kurengera bike cyane bishoboka, ariko nibura kizimyamwoto ikahagera hari icyakozwe. Murabona ko hari abacyarimo kwikorera imbaho, abacyarimo kwikorera ibiti babikiza kugira ngo nabyo bidashya, ndetse ubwo hari benshi bari gutangara bavuga nti twari tuzi ko agakinjiro kose muri rusange kagiye gushya kagakongoka, ariko ntibikabe. Leta yacu y'u Rwanda yahatubereye. Mu masaha make ashize umuhanda wari ufunze, nta nubwo imodoka zabashaka gutambuka, ntago moto zashaka gutambuka,
ariko urabona yuko Muvuma irakomeje, murumva ko hirya no hino hari abandi batangiye gukora, murabona ko hari igice kinini cyane cyasigaye, nabyo nishimwe tutabura gushimira Imana. Rero twagira ngo tubagezeho amakuru y'ibyabaye, ubwo benshi bari gushidikanya ngo ese byatewe n'iki, byaturutse kuki, ninde waba wabiteye, ariko nagira mabwire ko ntababiteye. Murakoze, mugire umunsi